everything will be all right. Cyane umwaka tugiye kwinjiramo 2025. Ese wigeze wibaza impamvu bamwe na bamwe muri ubu buzima bubaka inkike ntajegashizwa haba mu by'ubukungu, politike bakagira n'amazina akomeye mu isi, nyamara abandi bakaba naho banikora bameze nk'utubabi tureremba ku mazi atembana hashatse bijyanye n'imiterere y'umugezi, mu by'ukuri basanga bubatse ku musenyi, bakabaho batagira icyizere cy'ubuzima bw'ejo hazaza. Ariko kandi ngo burya byose bipfira mu mutwe. Intore zirusha intambwe His Excellency Paul Kagame hari ibanga rimwe yakoresheje kugira ngo abumutsinzi muri ubu buzima, aho no tugiye gutera agatebe ku munsi wa none. N'amagambo abiri ari gukorera, gukorana. Bavuga gukorera ubushake, abakorana bushake cyangwa n'abakorera bushake. Buriya ni byombi, korera ubushake ariko ukorana n'ubushake. Mbanze mbigishe ikinyarwanda gikeya. Igenamigambi ryizwe neza. Reka ducagagura iyi ngingo. Burya ngo nta gishushanyo nyacyo, igenamigambi ryegeranyirijwe hamwe uva ahangaha ugera ahandi, cyangwa se ngo umenye yuva niyujya. Icyo gihe urayobagurika ukisanga ku nkombe z'iburasirazuba kandi mu burengerazuba ariho werekezaga. Ubura akababi mu muhengeri, ubuzima bwo kujyana iyo bushaka kandi utarabuze uburyo bwo gupima ibyerekezo ukagera iyo ujya neza. Ibyo ngo ni wowe ubyiteye iyo bibaye, kuko nta genamigambi wigeneye cyangwa se wikoreye, nta genamigambi buri umugenzi w'umuswa mu rugendo rutagira icyerekezo, warirengagije ikarita cyangwa itira kandi waratangira urugendo byose biteretse imbere yawe ku meza. Reka ngutembereze indani mu ndake His Excellency Paul Kagame yabagamo igihe harwanaga intambara yo kubohora igihugu, hanyuma ngira icyo nkubwira. Rero niyo ndake nyakubahwa Perezida wa Repubulika Paul Kagame yabayemo kuva mu 1991 mu kwezi kwa karindwi kugeza muri 1992 mu kwezi kwa gatandatu, akaba ari nayo yayoboreyemo ibitero bitandukanye. Burya ngo nta hantu wizeye umutekano wifatika nibazakubeshye ko abana n'umutekano w'intekerezo. Ubuzima bw'igihugu cy'u Rwanda bwahahise butandukanye n'ubwo tubaye mu uyu munsi, ariko kandi nkwibutse ko byose bifitanye isano n'icyo twise igenamigambi rigizwe neza. Ubwo ndavuga ryandi twabonye mu ngingo zacu za mbere zabanje. Mbere yo gukora ikintu runaka, icara hasi ucakawe gifata ikaramu n'urupapuro upange gahunda zawe zose uko zizagenda, hanyuma ibikurikize nta kuvanga ibintu, urebe ko utazagera ku nsinzi nyayo yeruye kandi yaruye. Ariko kandi nkwibutsa gukora subscribe na like niba ubwa mbere ugeze hano. Wowe usanzwe hano wakora like ntacyo bitwaye. Hano wageze ni kuri Fike Media, nge nitwa Basaza nguhaye ikaze. Bana natwe muri ifiteho nkomize ngo kire ku mayange. Gusa nanone reka tuvuge kuri aka kantu kuko hari uburyo kunganira ingingo. Burya gukora cyane ntago bihagije kugira ngo umutsinzi muri ubu buzima. Igihe cyose ugomba kurya ruko wakoze, nta buryo amafaranga yabasha kugukorera n'igihe uryamye, kuri wowe biracyagoye gutera imbere. Reka nkwibiri banga, ese burya wari uzika abakene iyo baryamye ko nizawe ziba zirimo kwipakira amafaranga. Aba bantu nta kindi baturusha, bo bafite isoko y'amafaranga irenga imwe. Ubwo ndavuga aho amafaranga aturuka ashobora kurenga 10. So mu buryo wakoreragamo amafaranga, shakisha ubundi buryo nka butatu nibura wakoresha bwo kwinjiza amafaranga buza bwunganira ubwari buhari, urebe ko utaba umusinzi muri ubu buzima. Ngiye kugeza amagingo yasi navuga ko ndi umukire, ariko ibyo ndi kukubwira nibyo ndimo gukora kandi birimo kugenda bicamo. Reka twiteze imbere. Iyi yari Fike Media, nge nitwa Basaza. Reka nkwibutse gukora subscribe niba ari ubwa mbere tubanye. Usanzwe hano wakora like kimwe nawe wakoze subscribe ari ubwa mbere. Ibiganiro byacu nakagaruka, ndabakunda cyane. Hasta la vista.